Hanyuma Yusefu, abarebe benshi babonye iriya foto baravuga bati: "Karabaye, Yusefu aragarutse." Aragarutse, harahiye, niko imvugo zigezweho zivuga. Ati: "Harahiye, aragarutse Yusefu." Ariko amakuru abarebe bakwiye kumenya ni uko nta gahunda ya Yosefu yo kugaruka muri Rayon. Icyabaye ni uko Ariko rero hariho abakinnyi b'abataramu. Mbonye uwitwa Bashunga. Abuba. Post yashyizeho ku mudamu we, amwifuriza umunsi wabo. Ese byagenze bite ubundi? Yamuvuzeho amagambo kabisa. Aramubwira ngo umunsi mwiza, ni nko kuvuga urukundo rwe kabisa, byacu Cyuzuzo, nzagukunda iteka ryose mugore wanjye, Imana izamfashe, ni wowe nifuza iteka ryose, inshallah. Nuko babivuga ra apostinga umugore we Bashunga Bubura, umuntu w'umugabo. Katumusuhuze. Nakomere. Hanyuma icyo twavuga kuri Yusefu ni uko byagenze bite, byamenyekanye bite? Yusefu yamaze kubona ikipe yo mu cyiciro cya kabiri mu gihugu cy'Ubufaransa. Yewe, umwaka ushize yakinaga icyiciro cya mbere. Kandi Icyiciro cya mbere. Amakuru yaravugaga ngo Yitwa agiye kugaruka. Dijon. Dijon. Barakuyobya erega. Igiye Hari mu Faransa? campaign ziri aho ntajya nkunda zo gukinga ibikarito abafana ba Rayon Sport mu maso. Bimeze gute se? Yusefu agiye kugaruka, none se avuye hano ejo bundi atahareba, hahindutse iki se kimugarura? Ababivuga nyine ubwo bafite impamvu babivuga, ariko ntekereza ko nka Rayon Sport Ni izihe se uretse kuyobya abantu? Oya, ndi kuvuga nka Rayon Sport officiel ko Nta officiel mase yabivuga bidahari. N'ayo makuru ngiye nyamenya yuko Yosefu yasinye. Amakuru nayamenye nyabwiwe n'abantu bo muri Rayon Sport, bivuze ngo bari basanzwe ntabwo bigeze banatekereza n'iyo option yuko yanagaruka. Abari babizi ni nabo babivugaga ahubwo. Yes, nibo babivuga ko Nibo babivuga ko azagaruka benshi Eh? muri None se byavaga biravayo ko azagaruka? Ntabwo ikintu cyatumye iyo speculation iza, Yosefu ajya kuva hariya, abantu bari kumwe aravuga ngo: "Ngewe hano hantu harakunze Rayon Sport, hari utuntu duke." Ariko se yari arakunze Umva kare. hanyuma akagenda? Oya, none se yaravuze ngo hari utuntu duke tubura, turamutse tubonetse ku buryo nagaruka mu ikipe ya Rayon Sport meze neza. Ari utuntu duke si ubwo yagenda? Yagenda nyine, none se Ari duke ntiyagenda. Erega ikibazo gikomeye Oya, oya. Taifa, ikibazo gikomeye cyari ntuza, cyari Oya. Ayubu niwe wari ufite ikibazo gikomeye cyane. Aravuga ati: "Kugira ngo rero binorohe, ngomba kumufasha ibintu bive mu nzira." Ageze hariya amushyira mu cyiciro cya kabiri, Yusefu arababara gupostinga. Ninde se wagiye mu cya kabiri? Ntawe bimupostingiye nk'uko izo speculation. Ninde wagiye mu cya kabiri? Yusefu? Eh. Eh. Urumva biriya gupostinga Yusefu ni umwana muto, gupostinga Rayon ni umukinnyi Sport, ukiri muto. Gupostinga ifoto muri Rayon agashyiraho ibintu bimeze kuriya, Ayubu ahubwo ni nk'uko baranamuzamuye. yari, ni nk'uko ari kugenda akabivuga. Biriya ntabwo ari speculation zigeze zivugwa wenda ngo uvuze ngo zavuga n'umuyobozi, ngo zavuga n'umuntu runaka ngo Yusefu agiye kugaruka. Ni Yusefu ubwe wabitangije avuga ngo Avuga ko agiye kugaruka se araba yabyanditse? Icyo tudashaka Ntabwo nabivuze, nabibwiraga ntabwo abantu. eme, ntabwo dufite ikibazo cy'aho cy'uwabivuze, ntabwo ari Rayon yabitangaje ku buryo buri officiel. Uvuze ngo wenda ngo hari ukuntu abantu baba bari kugira ngo bayobye abantu, Babakinga kugira ngo ibikarito bagire mu maso ibyo nyine. Ariko ibyo ngibyo ni Yusefu wabyitangarije ubwe, abwira Yatangaje abantu iki se? Yabwiye abantu basanzwe ngo nagaruka muri Rayon Sport. Nyine ko Bande bitanditswe se? se, yabibwiye nde? Bande? Reka wenda yarabishyigiye. Abari bamuri hafi nose niba yarabwiye abantu Njye nari basanzwe. ngo Waba wapi, urimo ibyo ugenda ukavuga ibyo bintu, wahagumye se? None se ibi ngibi Wabuze uti nimukemure. None se ko yapostinze None turi ibi duke ngibi duke. bya Rayon Sport? Yapostinze iki? Eh? Yapostinze None se iriya poste yapostinze? Uwo muntu wanyuze muri Kandi Rayon yabihereyeho. gupostinga jezi yambaye imyenda ya Rayon ni igitangaza? Ubu si igitangaza. Hari aho yavuze ati nkunda Rayon. Kandi noneho Nzayigarukamo. ari nabyo nawe wahereye uvuga ngo ngo abantu ngo babonye poste ngo ya Yusefu nyine, kuki nawe wumva ko iyo poste ari aho ihuriye na Rayon Sport? Nuko yari yambaye jezi za Niyo Rayon. mpamvu rero nanjye mvuga ko iyo poste ifite ikivuzo. Ariko ntibivuze kugaruka muri Rayon. Ntabwo icyo bivuze nyine ko n'ubundi ntabwo agarutse. Erega iyo wabaye mu Ntabwo ikipe, agarutse n'ubundi. iyo wabaye mu Ubu ikipe, gupostinga iyo ikipe wabaye mu ikipe, yabayemo ugatsinda ibitego. Nyereka nk'ifoto byibuze ya vuba Cristiano posting nka Real ko yayibayemo. Ariko Cristiano ntabwo ari intizanyo. Eh? Cristiano si intizanyo. Mbese bivuze ngo umukinnyi wese w'inizanya ahantu yavuye None se erega bamupostinga? yavuye, erega ni ukubanza kureba Cristiano amateka ye ya mbere yakoreye he? Yayakoreye Man U. Ari Niho muri Real, icyo niho yarerewe. atapostinga Aragenda ajya kwa yambaye Real buretse. Ni ukuvuga ngo ariko Yusef, Ushobora kuvuga ko adakunda Real. Yusef imikino ye yatangiye gukina, navuga ko Yusef yatangiye kwitwa Yusef no kugaragara ageze muri Rayon. Ku rundi ruhande navuga ko ari Rayon isa naho yatumye shininga Yusef akaba Yusef. Kuba rero Rayon igiye gukina akaba yapostinga ijezi anayambaye, wenda yifuriza Rayon intsinzi cyangwa agira gute, ibyo ntaho bihuriye no kugaruka. Rega n'ubundi still, n'ubundi uwabibona we ashobora kubyumva wenda ko agiye kugaruka, ariko still Gusa ariko- ntawe expecting ko agiye Umva kugaruka. icyabaye Twabwiwe ko agiye n'impamvu kugaruka. N'impamvu yapositinze Rayon Sport. Dore ameze nk'uri gusa. Yusef yabonye ikipe yitwa DJ yo mu Bufaransa. Umufaransa mu cyiciro cya kabiri, ndabizi. Urumva contact zakozwe n'ikipe ye, ariko bigeze igihe, ni nako byanamenyekanye, bigeze igihe cya transfer, transfer ye yasabwe muri Rayon Sport kuko ariyo kipe ye ya nyuma yaherukagamo. Yaherukagamo. Basaba Aho Rayon ifite. Sport kumuririzinga ikamurekura akerekeza muri Dijon mu Bufaransa. Sibyo? Iyo procedure rero Rayon Sport yarayoroheje, iyikora neza. Ariko we amakuru ngena Kuba rero yapositinga Rayon niriya no uko bigarutsemo. Ntabwo ari we wenyine Ni uko woherejwe. imibereho inzira yerekeza mu Bufaransa Nta kibazo. azagenda mu kwezi muri saison itaha. Bisa Ntabwo ari ubu. Wibica ku ruhande. Bisa nkaho we yarameze nk'uri kwereka abareka bafite ku mutima, asa nk'uri gusezera. Biriya rero ntabwo wari kubibona muri angle yo kuvuga ko ashobora kuba agiye kugaruka. Wenda niko bakunda abafana, wenda ashobora kujya nka speculation ku giti cyawe, kuko urumva nka Rayon Sport ntiyari kubitekereza gutyo cyangwa bitangaze gutyo, ari iri gukora iyo transfer, ari iri kohereza nyine iyo iriya international certificate, ni ITC ishobora Ibyo gufata. byanabaye imbere byo kuvuga ngo Birangiye ashobora vuba. kugaruka. Birangiye. Nabo ibyo kugaruka. Ibyo kugaruka we niwe, erega niwe watangije iyo speculation. Karenzi, nibyo mutari kumva. Oya, yarabikubwiye. Wigeze wumva interview ya Yusef abivuga? None se ubu we hari perezida cyangwa se umuyobozi wa Rayon Sport yakubwiye ko azagaruka? Inde? Baranabitwandikiye. Umuyobozi wo muri Rayon Sport. Oya, njyewe nta muyobozi wabimbwiye, Njyewe ariko noneho byavuye muri njyewe Rayon. ngiye nkwereka n'intuza nyinshi, abantu bavuga ko azanagaruka, abenshi nyine baba muri leta. B'abayobozi muri Rayon. Nuko Yosefu cyagiye Erega Karenzi. umva nkubwire, Yosefu Yosefu akimara we. kugerayo bahise bavuga ngo yageze hariya, ngo bamujyana mu cya kabiri, ngo ntiyishima, Ngo arashaka ngo aravuga ngo Erega ibyo wamugarura. byatangiye mbere ko bava n'i Kigali. Karenzi, cyagiye uvuga ngo bari kugira ngo nyine bakarume situation. Yosefu ubwo yaraba yagiye abwira ati: "Ngiye rwose bikunze nagaruka aha ngaha mu Rwanda." Aganira n'Abarabu. Ati, Oya, Jesse nawe ko Lingard bivuze. Nesitati Jesse Lingard akiva mu ntizanyo muri West Ham agarutse muri Man U, yakomeje kujya postinga amafoto yo muri Ariko abakinnyi ni benshi hano mu Rwanda, hari abandi bapositinga amafoto y'amakipe bavuyemo. Ibyo Ni benshi ni cyane. ibintu bisanzwe cyane. Ni benshi Ntabwo cyane. Yusuf nta gahunda afite yo kugaruka hano. Ubu ibyo ntayo. Yafashwe Umuntu yigira nabi mu Bufaransa. aragenda, intizanyo itarangiye arivumbura aragenda, ntabwo azagaruka. Reka twigendere. Kandi ubwo mutegereze ubwo azaza. Reka twigendere Agiye muri Dijon, abantu babimenya ahubwo ku mugani wa Rayon bajya banakurikira Dijon. Match y'ingoma. Ese ahubwo iki ni kwibaza level ya Yusef utarigeze ubona umwanya nyine, nk'uko Ayubu yasubiye agahita abona umwanya muri ntuza muri Raja, muri Dijon azajya abona umwanya? Cyane. Iyo umuntu yakwibaza, ariko ubundi Urashidikanya ku mpano ye? Oya, si impano, reka abafite impano ni benshi. Ni umwana reka, ni Abafite impano umukinnyi. ni benshi. Ni umukinnyi muto ariko. Ahubwo reka abantu bamwifuriza amahirwe masa, by'umwihariko abareye bamwifuriza amahirwe masa rwose, ndetse n'abasportifu muri rusange, kuko ni umukinnyi yaduhaye icyo nakwita nka spectacle muri rusange. Ya, hanyuma nibyo ngibyo. Magnifique natujyane ingoma.